Imineke harya imineke. Imineke ni kamara cyangwa ni bya bindi bintu. Kamara yenzi. Se muko bi. Yo hero komeza nkandagira zira cyaragise ndacyaza. Ngiye nacuze. Uche nshaka nacu ramenye. Icyo keneye niki? Ukeneye ko ndangura? Singi bano ndimo ndavyanye. Nta bindi wakora utaje kurangura. Nyereka ture. Ese sha icyo ushaka kunyereka ntarabona niki byose nabibonye. Ese n'umugore wawe? Kuri iki mugashimisha abakiriya? Yego. Uranyumva? Ndabyumva. Uranyumva? Niko byumva nyako. Mugomba gushimisha abakiriya. Ahubwo wowe
Thank you.
Jerry, Yesu, ntabwo nari nzi kuranga. Ni wowe? Shameze neza ko nawe wambaye neza pe watwitse none. Ndakubona umeze neza yewe. Respect kabisa. Okay, so gambere mbonye meze ubu. Cha cha kwese. Urabona ndee. Cha fresh no ute neza cyane. Uyereke. Eh. Bambonye. Cha kwese. Watwitse. Ubu nibwo ukibona ko nambara neza ko. Sha nuko iyo Imana kuva twahura. Nibwo bwa mbere mbonye wambaye neza cyane kurenza uko nakubona na kose. Uyereke. Kase nyereka. Urabonye ukundo. Ya. Cheyo meze neza rwose. Rwose. Ibi ni byo bya mbere ubonye none hari n'ibindi bikenewe. Yego se. Umunsi wanyeretse ibindi. Ewana. Nzagutwikira none ndahire. Uri sure? Cyane rwose. None se wari umeze? Cya meze neza kabisa. Cya bigore byawe biba hehe? Cya reka reka gusa umugore mfite atari we n'uwe wo kumbwira. Ariko nta mugore wansumba urabizi. Cya ndabizi ko nawe wagusumba kuri mwiza. Wagura sekisi nanjye se bigutu wamubona. Ese sheri? Ubundi ni ukubera iki kuva kare kose utampaye kare abandi bose ni uko nk'uko ubagira. Erega wari wandobesheje. Eh, nawe numva gutakwicara ngaho kare wicara hariya. Nawe nzi ko nawe natwoheje. Kamwegera. Ndabona umeze neza cyane. Mwereke se akantu maze iminsi nitoza. Ngaho se nyereka. Jere uzi ko utumye mpanjika. Cyakoze. Urarenze urarenze. Urabona barabarushye ntabwo barusha. Ushobora barusha. Urabarusha cyane ahubwo. Uzongeye kujya ahandi noneho mu gisozi uzajya. Nzajya. Nzarebe. Nta mikino nene. Njye ibi ngibi maze iminsi byitoza. Urumva rero ibintu byose mba nashona. Ariko sheri. Abantu bahangana ntabwo babona kugira abo yaje ahangaha. Sha. Guhamagare barumanye. Ntabwo nshaka kunywa inzoga kereka anzaniye amazi byibuze. Urumva rero nshaka kunywa inzoga. Ushaka amazi? Ya, ndumva nameze neza ntabwo ndi muri mudi yo kunywa inzoga. Ariko sheri, abantu bangana ngo babona ko umukiriya yaje. Sha, umpamagare barumana akuzaniye icyo kunywa. Ya, ntaribi. Gusa mwino minsi ntabwo ndi kunywa inzoga, ndashaka kunywa amazi yonyine. Ushaka kunywa amazi? Sheri, kanze muhamagare akuzaniye amazi unyweye. Sha, byaba ari byiza kuko ndumva pime yanga itameze neza. Ejo narazinyweye bihagije. Ndumva nta kindi kintu nkeneye pe. Ejo warazinyweye? Ya, narazinyweye. Ninde waziguhaye? Nta sheri, nawe ntukanze. Tuba dufite abashuti benshi, abajama benshi. Noneho nkanjye uri sitegisi, uba ugomba gusohoka ahantu hose ushaka kujya. Ubwo se sheri, ubwo ntabwo wanciye inyuma? Guca inyuma? Nonese ni ubwa mbere umuntu wawe wumvise guca inyuma? Ariko abaye ntabwo aba ari byiza. Ibyo se birisha hehe? Reka nze muhamagare barumana akuzanire amazi ushaka. Ntabwo ushaka ikintu nawe nibagiwe? Yesi. Hari utuntu maze iminsi nitonze. Urabona tumwe kare nakubwiye nakoresheje kare? Ndashaka ko noneho mutanga utundi turi sipesha. Ngaho se sheri. Mwereke? Ngaho se nyereka. Urabyishimira? Sha yo, ni nabyo nkunda cyane ahubwo kurenza n'ibindi byose. Sha, impamvu mbikora ni uko nari gukumbuye. Sha, ariko nanjye ndagukunda urabizi. Kubinyereka biranshimisha cyane. Yego. Uko maze iminsi mbyitoza, ejo bundi uzabona ndigutwike. Ya, kose. Ako uri kubona ukuntu nazanye cyane. Ni ukuri pe. Ntumere ukabyibushye. Banzure yari. Ndimo ndakureba cyane. Ujya ubona bariya bakobwa baba badushyikiye urebye ukuntu mbabizi. Ni ukuri ko Imana nta kintu na kimwe bakurusha. Ubwo se bakurusha icyo umukobwa mwiza nkawe. Asubwo yo nawe nanjye mba nabibonye reka. Okay. Ashe, uzi ko nawe ushaka kungusha mu burundu. Noneho tayisigeje. Yewe wenda. Uzi ko watuma nanapfa. Yego. Ni ukuri ko Imana. Uri kumureba ibintu bitabaho. Aho ni ibintu byatwitse. Yego we, cyere ni ukuri urarenze, urarenze. Wambona? Ushe, ko nzagukorera iki? Iki, iki. Sha, ni ukuri ko Imana nzagusohokana ahantu hose. Wowe icyo apfa ni uko waba umpagije.
ari hehe?